Bataraza kumbaga, umwana akaza agakubita umutwe kuri sonde. Ndatabaza kubera hari umuganga umwe, barambwira ngo baraje baje 11:00, basanga umwana yarangije gusufurira mu matako, bakuruza vantuze, biviramo umwana wanjye kubora ubwonko. Na ibitaro bya Faisal biranzi, Dr David niho mukurikiranye ku bwonko, ambwira ko umwana wanjye atazarenza ukwezi ariho, ariko Imana iramurinze, bagiye kuzuza imyaka 5. Imana yampaye umugisha wo kugera muri iki gihugu. Ubuzima bwari bukomeye, nza hano nkuko mu buzima bukomeye najyaga Faisal, ariko naremeye nza mu mujyi uhenze kugira ngo nkurikirane ubuzima bw'umwana wanjye. Muvuriza ku bitaro bikomeye bya Children National Washington, nabo bambwiye ko ubwonko bwe bwaboze kuva ku munsi wa mbere avuka kugeza ku mezi 7. Ntabwo yicara, ntavuga, ntareba, nta muvoma n'imwe. Nagiye kurega mu rukiko rwa Gasabo, urubanza barurya mbireba kandi ibimenyetso bigaragara, bagahakana ko batishije sonde, kandi sonde bayambika ugiye kubagwa. Nyakubahwa, narajuriye nubwo ndaha, ariko ubushobozi bwanjye ntabwo bwabinyemereraga. Uvuga rimwe bigatungana, kandi ikibazo winjiyemo uragikemura. Nshaka ko ukuri kugaragara. Byanteye igikomere cyo kumva ko mu bushobozi buke mfite ngomba gufasha abana babana n'ubumuga nk'ubu ngubu. Mu karere ka Gicumbi mfite abana bagera kuri 12 mfasha mu mafaranga make nshobora kubona. Nibuka ko kurya umusokoro hari icyo wabafasha, nkabohereza mu mushahara wose nabona kugira ngo babone pampa. Abana babana n'ubu bumuga, ababyeyi tuba twarahahamutse, nta cyiza tubona mu maso yacu. Harimo abo bita amadebire. Numva hakenewe uburenganzira n'ubundi bufasha bushoboka, ku buryo n'iyo umwana wanjye yarenganurwa ntabwo nzabikora njyenyine. Numva nakora ikigo cyitwa Rogani gifasha abo bana babana n'ubumuga. Nyakubahwa Perezida, murakoze, ikibazo cyanjye cyari icyo. Nk'uko uhaguruka urengera u Rwanda, ukaba waje gushaka abanyarwanda bawe hano, nanjye mpagurukiye umwana wanjye. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Thank you so much.